bibi muza na moje subikame mu tuse prema dabo. Zaburi nshya ariko mana yanjye ariko kono muri beza ngeba nimukomeza kunda rasiterese muzatuma ngaruka vuba muzatuma ngaruka vuba yewe tuvuga imana ibi noneho ndagira ngo buri muntu wese ngiye guha ubuhanuzi bukomeye muvuga ngo amen hari abantu babonye imana 2022 mwarabibonye mama ugeze kwa muganga uri kubwira dogiteri ngo gifatiye hano muri maternité warayibonye cyangwa nta ndagira ngo buri muntu wese yiyeranje areba akanafata mu ntoki wafata agatambaro wafata bibiliya wafata telefone ukayicana itoroshi ubwira imana ati ndahari ariko nzamura kuri mikoro gato bose ngo ngeze muri gato yego tugiye kuririmba indirimbo ivuga umwami wa amari turaga tuzamura turirimba ngo zamura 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 ibendera ry'Imana Yesu amanute gutabara niyamamare niyamamare Yesu niyamamare numugabo Yesu numugabo niwutabara tabashisha abantu ariko imana itabashisha abantu yego ibatabare itabashisha harimo igice kivuga ngo kubwo kunyagwa k'umunyamubabaro kubwo gusuhuza umutima k'umuke none aha ndakuruka ndashyira mu mahoro uwo bacurira ingoni hakabamo igice kivuga ngo twabonye imana ndabarahiye twabonye imana ku wa mbere tuyibona ku wa kabiri ku wa gatatu turayibona ku wa kane turayibona ku wa gatanu turayibona ku wa gatandatu turayibona ku cyumweru turayibona satana atigize agire gute asinzi ariko mwana yibonye papa mama mwana yibonye abayibonye mwongera mutera haleluya tugiye gutangira kuririmba ndashaka abakobwa batanu bize bane bize muhagarare hano abakobwa bane bize bashaka ko imana ibakorera ubukwe muhagarare hano bane bize abakobwa bane bize mu bakwe hano akira undi shyiraho ugasubizaho neza undi mukobwa wize akira nawe muvuge ngo amen zana gashira gaterekaho neza hano gashira neza aho ngaho urajye uvuga ngo amanutse aje gutabara aho kugira ngo uvuga ngo amanutse aje gutabara urajye uvuga ngo amanutse aje kuntabara ahantu ufite uburwayi uhita ukora uvuga ngo amanutse aje kuntabara niba ushaka amafaranga imana yashyira mu ikofi ujye uhita ukora aho uvuga ngo amanutse aje kuntabara niba ufite diporome yabuze akazi ujye uhita uvuga ngo nutaje kuntabara mutandukane hano mwegere hano mutandukane mwegere inyuma gato urarufata gutya gusa urajya uzamura nyine uvuga wereke imana ko wazamuye ibendera nutazamura ngo birwaneho n'ikazi kawe hagarara hano muri hano abihari ni mutere haleluya mwese muzamura amabendera ngo ombre
même tout ce prématado ukazana bibi mibara urasigara ariko ni wizera uvuga ati muzamuri ibendera Yesu we nanyu zamuri ibendera by'ubutabazi urabona neza y'Imana twagiye bije twagiye niyamamare niyamamare umwami wacu nimuvugire nimuvugire Imana impundu uvugire Imana impundu zamura zamura Satana tigeza sinzira udatwe
telefoni barakwiriranye bimufasha akaboko biraguza bahaye abadayimoni barakwiriranye zamura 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 ibendera ry'Imana Yesu amanutse aje gutabara niyamamare niyamamare Yesu niyamamare tuzasohoka imana ikatwitaho ni ya mamare Yesu ni ya mamare yangaga mama mwebe muyivugiriza impundi y'Imana yaratugobotse ni ya mamare Yesu ni ya mamare komera imana mashipe timeshi imana bagirire neza ibatabare tabajya abantu mana ibatwikira haleluya haleluya aya muhereze ikiganza umubwire ngo ibintu imana yavuganye nawe byose bizagira gute ibyo mwavuganye uryamye ibyo mwavuganye ugenda mu nzira ibyo mwavuganye uri ku musozi ibyo mwavuganye mu nzozi ibyo byose bizasohora ababyizeye nimuhaguruke mutere haleluya byose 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 bizagira gute bizasohora ababyizeye nimwongere mutere haleluya umuntu muhagaranye muhobera umubwire ngo birahinduka umubwire ngo uri muri kino giterane biraza guhinduka muri kino giterane hari ibintu bigiye guhinduka ababyizeye nimuvuge ngo nibyo ongera umubwire ngo ibyaguhigaga byose byamaze guhuma umubwire ngo ibyaguhigaga byamaze guhuma ibyahigaga umuryango wawe byamaze guhuma ibyahigaga abana bawe byamaze guhuma ibyahigaga umugabo wawe byamaze guhuma ibyahigaga korari byamaze guhuma nimutere haleluya Paulo na Sila Unzu imbohe Baratamba Barasimbuka Barikaraga Iminyururu Yari kumaboko yabo Iradohoka Imiryango ya gereza Irakinguka Nawe tambira imana Uyikinye
Hallelujah!
buri mwese nagafata nafate agatoki k'umuntu uri kwandika fata agatoki zamara hejuru cyane umuntu mwicaranye mu ndebere mu maso ubwire ngo satani yakwibeshye mubwire ngo satani yakwibeshye mubwire ngo satani mubwire ngo satani yakoze imibare nabi yakoze imibare ngo satani yakoze imibare nabi yakoze imibare nabi cy'Imana yanditse yaracyanditse icy'Imana yanditse hey yaracyanditse abantu babyizeye ni mutere haleluya amen amen ngiye kuririmba indirimbo ivuga ngo icy'Imana yanditse yaracyanditse setu Imana iguhimise. Yego. Bagutera ishoti Imana iragusama. Iragusama. Kumbe bagutaye muri position Imana yicayemo. Komera cyane ntacyo uzaba. Iki Imana yanditse. Okay. Tugiye kuririmba. Yesu niwe niwe ntabwo nakwiyumanganya
kuzampa agakiza kubuntu ninde wari kuzamba bariri byaha byanjye ninde wari kuzahindura amateka yanjye ninde wari kuzankira mu muryango mugari nk'uyu wabana b'Imana nta wundi ni Yesu nta wundi ni Yesu niwe ntabwo nakwiyumanganya nzahora mushima aho wankuye Yesu oh ntabwo nakwiyumanganya nzahora mushima kiramako kabimuneza ayo mashiti yakomera imana ntacyo biremera muri Yesu biremera ibyananiranye muri Yesu biremera hamwe no kumwizera ndetse no kumwiyumvira hamwe no kumushime kw'ibyo wajyanze biremeye biremera muri Yesu biremera ibyananiranye muri Yesu biremera hamwe no kumwizera ndetse no kumwiyumvira hamwe no kumushime kw'ibyo wajyanze biremeye Ako mwerezera, ibyo mvuga ndabihamya, ahindisha ibyamushyaga, ahageze biremera, none yampaye umurimo wo kugenda mwamamaza, mubwira abatamuzi, abazamwizera bazakizwa, usibye n'ibyo kandi nawe ubwe arabihamya, ati ye mwabarushye mwese, muze munsange mbaruhure, niyo mpamvu mvuga neruye, kandi nshize amanga, abafite ibyanze agira ngo yivuze ibintu bye bimushiraho ariko birananirana maze Yesu arahanyura umugore abyumvise arirukanka cyane atigana mu bantu agera kuri Yesu amukora ku mwenda ako kanya kimukoraho icyago cye kiragenda biremera muri Yesu biremera ibyananiranye muri Yesu biremera hamwe no kumwizera ndetse no kumwiyumvira hamwe no kumushime kw'ibyo wajyanze biremeye biremera muri Yesu biremera ibyananiranye muri Yesu biremera hamwe no kumwizera ndetse no kumwiyumvira hamwe no kumushime kw'ibyo wajyanze biremeye Yeze kunyanja asanga bigizwa barwa bari bakesheje ikoro ariko ntacyo bafashe maze Yesu arategeka ati munagushundura baho bamafi menshi ababibonye baratangara ahari nawe umaze igihe urora ariko ntumfate reka kwirwanira komeza wizere Yesu reka kwibaza byinshi ujye ubona byakunaniye Yesu yahageze ibyari byanze bizemera biremera muri Yesu biremera ibyananiranye muri Yesu biremera hamwe no kumwizera ndetse no kumwiyumvira hamwe no kumushime kw'ibyo wajyanze biremeye biremera muri Yesu biremera ibyananiranye muri Yesu biremera hamwe no kumwizera ndetse no kumwiyumvira Aku
Yesu biremera muri Yesu biremera no kumizera ndetse no kumwiyumvira ahubwo mushimire ibyo wagenze biremera zamura ikiganza muce byemera biremera muri Yesu biremera ikiganza hejuru zamura muri Yesu biremera no kumizera ndetse no kumwiyumvira ahubwo mushimire ibyo wagenze biremera. Nikumwe nawe ni wihebe kuko ni mana yawe uko nabigambiriye niko bizaba uko nabisezeranye niko bizasohora utinye kuko nikumwe nawe ni wihebe kuko ni mana yawe uko nabigambiriye niko bizaba uko nabisezeranye niko bizasohora. Haravuganye n'Imana ngo bavugire ngo amina twumve. Ojye rufasha tuyikomera amashyi ntacyo bitwaye. Nabigambiriye ko nzaguha umugisha. Narirahiriye ko nzakugirira neza. Nabigambiriye ko nzaguha umugisha. Narirahiriye ko nzakugirira neza. Tegereza mu gusenga ongereho no kwizera mu gihe gikwiriye. Uzabona ineza yanjye utinye kuko ni kumwe nawe ni wihebe kuko ni mana yawe uko nabigambiriye niko bizaba uko nabisezeranye niko bizasohora utinye kuko ni kumwe nawe ni wihebe kuko ni mana yawe uko nabigambiriye niko bizaba uko nabisezeranye niko bizasohora. Ayo mashyi tuyongere Yesu ntacyo bitwaye. Shima Yesu Imana ishima. Ko wagize umugisha ntakumenye izina nicyo kiza tuma ntanga ingabo nyinshi zipfe ku bwawe. Uzaca mu bikomeye nzaba ndi kumwe nawe. Ibiteye ubwoba ntacyo bizagutwara. Haranira gukiranuka kandi ukora ibyiza nanjye nzaguheka ngeze imbizi bayuruyenzi. Ntutinye kuko ni kumwe nawe ni wihebe kuko ni mana yawe uko nabigambiriye niko bizaba uko nabisezeranye niko bizasohora. Ntutinye kuko ni kumwe nawe ni wihebe kuko ni mana yawe uko nabigambiriye niko bizaba uko nabisezeranye niko bizasohora. Naguciye nk'imanzi mu biganza byanjye gufasha ukuboko ntabwo nzakurekura. Imisozi kuri mbere nzayimanura. Zakenyuruza abami kugira ngo ukenyeze ukiriya no mu isi. Uzabona ineza yanjye guma mu murimo wanjye ubikiye n'ubugingo. Ntutinye kuko ni kumwe nawe ni wihebe kuko ni mana yawe uko nabigambiriye niko bizaba uko nabisezeranye niko bizasohora. Ni kumwe nawe ni wihebe kuko ni mana yawe uko nabigambiriye niko bizaba uko nabisezeranye niko bizasohora. Ntutinye kuko ni kumwe nawe ni wihebe kuko ni mana yawe uko nabigambiriye niko bizaba uko nabisezeranye niko bizasohora. Waruzi kibyimana itubwira ari nka 30% kubyitugambiriyeho. Ari byo yagusezeranije ariko hari nibiri mu mugambi wayo.
kuba ukicaye hano rero uracyari mu mugambi w'Imana. Haleluya. Hari amajwi rero gucina ajya kubwira ngo ntibizasohora, ikabikubwira mu buzima ubona budashoboka, abadayimoni bakakubwira ngo urabona bizanyura hehe, ariko zamura ikigumwe gutya, zamura igikumwe gutya, abafitanye isezerano n'umwami zamura igikumwe gutya, gira igikumwe gutya, gira igikumwe gutya, banza uvuge ngo Yesu turakwemera, sakuza cyane uvuge ngo Yesu turakwemera. Tinzayo cyane, tinzayo cyane, ndagira ngo dukangare abadayimoni, ubabwire ngo bizasohora uko Imana yabivuze, bizasohora hatavuyeho na kimwe, bizasohora. Abadayimoni badukange barorere, bizasohora. Bagucinege barorere, bizagira gute rata, bizasohora. Kuko ari nta jambo na rimwe Imana ivuga ngo rigire gute ngo rihe. Ongera umubwire ngo ntutinye, ntutinye. Dore kubwira ibintu kagira ngo birasohore ejo, ugategereza ugategereza maze nawe ukarambirwa, aho kugira ngo bisohore ahubwo ukarushaho kuremba, ubwo Satani akaguca intege maze nawe ugahabuka, ariko umusirikari kugira ngo yemerwe bamucisha ku ikosi, igisivire kikamuvamo, burya ibigeragezo ni ikosi ry'Imana icisha ku bantu bayo, abwikangwana biracitse. Oya hoya, na nyuma ya zeri rakora, shabugufi utinda kwamasezerano niko kurama kwawe umura n'ukuri, ibyo yavuganye nawe izabisohoza kandi mu gihe cyayo, keretse nuva mu masezerano ari na mpamvu. Suko yabinaniwe n'isaha itaragera, ibikubaho byose irabizi humura izagutabara. Suko yabinaniwe n'isaha itaragera, ibikubaho byose irabizi humura izagutabara. Intambara uhora urwana, suko inaniwe kugutabara, ibikubaho byose irabizi humura izagutabara. Suko yabinaniwe n'isaha itaragera, ibikubaho byose irabizi humura izagutabara. Oh,
kando uhumure ido ibazo fite sijo kukicha ahubwo nokugira ngo imirimo imana yerekanirwe muri wowe imirimo imana imirimo ibiguhanga ibyo mutima Si wo uza horuganya dore na
chinzira maho nawe chamka ikiru maso sanduka umusozi kirahagije imanawe imani yavuze ngwe chinzira maho nawe chamka abatire gutamika mufasha tuyongera amashyi Usabi mana mwikurengere Ari kwira checheka Awa mase nganye benshi Bamwe bamaze gusubizwa Ariko ntiwasubizwa None usigaye wibaza Imana we Imana yarakuretse Nubwo yacecetse yarumbi Wazengurutse kenshi usenga usaba Imana wikurengere ari kwira ceceka abo mwasenganye bamwe bamaze gusubizwa ariko ntiwasubizwe none usigaye wibaza Imana yarakuretse Umurije kuhuza Igihe umaso uzenguruka Umusozi kirahagije Imana we Imana yavuze ngo icinzira Gahoro nawe cyamika Igihe umaso uzenguruka Umusozi kirahagije Imana we Imana yavuze ngo icinzira Amagambo ahubwo ndimo ndabyumva ndimo ndumva imirindi ya Yesu ahururwa no kudutabara dore ibendera iramanitswe muri yarahuruye nimuhumure bana b'Imana intsinzi irabonetse Chinzira, naho nawe chamika Igihe umaso uzenguruka Umusozi kirahagije Imana yavuze ngo chinzira Naho nawe chamika Igihe umaso uzenguruka Umusozi kirahagije Imana yavuze ngo chinzira Chinzira, naho nawe chamika Imani yavuze ngo chinzira Naho nawe chamika Imani yavuze ngo chinzira Naho nawe chamika Biravuze ngo igize gute Oya gira gutyo Ramburi kiganza gutyo Ngwiravuze ngo igize gute Niyaziciye mu maza gatandukanamo kabira b'Isiraheli bagatambuka se Ngwiravuze ngo igize gute rata
iyo tuvuze gucyamika tuba tuvuze ngo subizwa mu izina rya Yesu cyamika ujye mu rwawe cyamika usubizwe cyamika ujye mu kazi nimba ari uburwayi maze igihe uzenguruka cyamika ukire mu izina rya Yesu mufate mu kiganza umubwire ngo igihe wazengurukiye kirahagije umubwire ngo cyamika mu izina rya Yesu ababyakire mutere haleluya Imana iravuze ngo iciye inzira gaho nawe Imana we Imana iravuze ngo iciye inzira gaho nawe cyane Imana we Imana iravuze ngo iciye inzira gaho nawe cyane Umunyemere turagushimiye mubyeyi mwiza tugushimiye imbabazi n'urukundo dukunda uhimbazwe kuri uyu munsi ni wowe waduteguriye kugira ngo natwe tunezererwemo kuba tugeze aya masaha si kubw'imbabazi zacu kuba uyu munsi warateguwe ukaba wemeye yuko ushyika si kubw'amaboko yacu cyangwa amaboko y'abawuteguye ahubwo ni kubw'umugambi wawe nuhimbazwe ibitavuga imana byose muri riteraniro n'ibiceceke ubwami bw'Imana buganze muri riteraniro mpamagaye imbaraga z'ijuru kugira ngo zize zibane natwe icyubahiro cy'Imana kigaragare muri riteraniro bendera rya Kristo Yesu rizamurwe muri riteraniro tuje kwamamaza ishimwe ryawe turakwinginze cyane kugira ngo uzubane natwe kandi udushyigikire duheje imbaraga zose z'umwijima umuntu wese wageze imbere yawe agabane umugisha Kandi mwuka wera w'Imana zaherekeza ibyo wagambiriye ko bivugirwa kuri uruhimbi kugira ngo bibashe gukora icyo wagambiriye gukora mu mitima yabawe tugukomeye amashyi tugushima ahabwa icyubahiro icyubahiro ni icyawe mu izina rya Yesu Amen Ndashaka ko turirimbana kandi muramfasha ni indirimbo yo gushimira Yesu tumwibutsa imirimo n'ibitangaza yadukoreye ngenda mushimira aho yankuye kandi nawe ufite aho yagukuye murahafite murajya munyikiriza muvuga ngo ndahibuka nzahora mushima tugende twumve ndahibuka nzahora mushima irindi rimwe tuzamure twumve ndahibuka nzahora mushima itwa Eric bakunze kunyita cyamika abandi bakanyita biremera Yesu aduhana umugisha narindi kwibwira basanze twamaze kwivuga Imana duhana umugisha Ndaza kubasaba mu ntizi nkunga y'amashyi Nimba wibuka aho Yesu yakuvanye Fasha tumukomera amashyi ntacyo bitwaye Aho wankuye Yesu ndahibuka Ntabwo nakwiyumanganya Zahora mushima Aho wankuye Yesu ndahibuka ntabwo nakwiyumanganya nzahora mushima ntabwo nakwibagirwa igihe wancunguraga urukiko rwari ruteranye imyanzuro barayisoma nakati urwo gupfa shimye imana kubw'uno munsi imana ishimwe kandi himba hari ibindi imana yagiye nitubwira tukibaza ahantu bizanyura ariko n'uyu munsi imana yawuvuzeho Amen, amen. Imana ishimwe kandi himbazwe. Eri uretse gato. Nitwa Ndayisenga Jean Marie Vianney bakunda kwitabirwa iwiziritse mu kanya. Iby'Imana birya nde? Gahunda ni ukugira gute? Ni ukwizirika mu kanya. Shima Imana, ubu ntabwo mba ndiho. Satani yari yarasinye ko ntagomba gukura. Amateka bajya bama bambwira ko mama yapfuye mfite amezi abiri agapfa ndi konka nonsi numbi ya mama basanga mama yapfuye bajya kunkuraho ngo bajye kugushyingura birananirana na data arapfa ariko ubuzima buza kwemera imana ishimwe umunsi umwe nagiye gukonda igiti ahantu nuriye igiti inzoka inyizingira mu ijosi ubuzima burahagarara ariko imana yo mu ijuru irabyemera mbona inzoka ivuyemo aka kanya ndimushima imana
tugiye kurimba indirimbo ivuga ngo Imana igiye kugutabara ihereye mu isibo. Imana igiye guhera hehe? Mu isibo. Ahantu tuye niwe Imana igiye guhera. Hamwe bazi kudateza kuzashingirwa, aho bazi kudateza kuzubaka, aho bazi ko natuzimarira, Imana igiye kubihera mu isibo. Amen. Kandi niza kugutabara ntawe izatuma, kuko Imana dusenga igize gute? Irihagije. Ariko abantu bo muri niba ture bari kubyumva. Haleluya. Nimwegere hino ariko nimwegere hino. Hoya nimuze tugagaze Satani niho hahandi. Tuhagarare hano tubyine, nawe uze gukomera Imana amashi n'imundu, ubwire Imana ngo Mana warakoze kubara yuko ibi ngibi nabyo byemeye. Imana ishime. Twasenze Imana imirambo ngo izabikora, none Imana yabikoze nawe waje. Uyu munsi cyama ngo Imana iguhagurutse nanjye mbagurutse. Imana ishimwe kandi ihimbazwe. Zamura Imana ibihereye bisi. Amateka yawe isibumbabwira bakuza amazina isibumbabwira bazubutayo bwawe niho bahera bavuga ko naho uzagera ariko Imana irabihinduye yibutse bya bihe wasengaga. Sakichi kwiwabo tuwazi misiwo ubwo bavoma amazi ayahindura divayi bati ni Imana nyamana. Imana ibihereye mu isibo kandi irabikomeje. Imana ikomeje mu isibo uzakomeza kubaba aho wasebe yukasonze urukambari aha ni Imana ihereye kwa mama. Hafi kuza na yobu yari yarayibuze dore nigira imbere sinyibone mu kubako kw'iburyo narayibuze ariko izi nzira nyuramo nimara kungerageza ikirenge cyashika Imana izangarukaho. Imana ibihereye mu isibo amaba kuzicaye Imana ikoma mu isibo maso
Gamura Goriati, Ura Murengera, Wara Havaya Mana, Ura Murengera. Ariko ubu tureba kugira ngo urebe uko bimera mana kugera aho ukaza mana ukaturengera Sezerano itaje baritegura Dawidi nabagabo bibigango baritegura kuyiramira bageze mu mbuga umugabo uzarambura kaboko Imana imutsindaho Dawidi ubwoba buramutahati Imana ifite amahane nibayijyane kuyicumbikira utera umugisha umugeru gusanga Ukabyibuka amazi yarenze inkombe Utera umugisha umugeru gusanga Ukabyibuka amazi yarenze inkombe Ati bayijyane kwa bigedo Dore niwe mukene ntunze Naho yapfa kandi nta gihombo Nibubana na Yesu mu nzu Erega humura nta gihombo Kazi kawe erega humura na gihombo Nimba utumbikiye Yesu mu rugo rwawe erega humura na gihombo Nimba ubana na Yesu mu buzima bwawe erega humura na gihombo Fiti bimenyetso birenga kimwe Binyemeza yuko izangirira neza Zanyibagirwa zahindura amateka izangirira neza
barabashe ni bibiri gusa harabantu zaje usangayo uvuga atari ko wanyuze kumbi burya na urahari hari nabashobora kuzatuva siko ana mariya ko nari kumubona disiwe ariko twebwe tuzaba turiye mukomere imana mashini imona imana ishimwe kandi himbazwe uyu munsi turanezerwa nabwo takoze imana izato imeruka izaza ari kucyumwe ari nka satana materaniro bigezemo hagati ubundi imana ihita cyura itorero ibintu bihita byemera amen amen barambwiye ngo ndirimbe indirimbo ebyiri ariko bijya bimva nka buri yo ndirimba niyo nde kubera yuko iyi mana isigo se twayihimbye twayiririmbye ejo ariko Urimana mana wabayimana Urimana mana wabayimana mana we Hallelujah Urimana mana wawe Hayi Urimana mana wabayimana Pongwe gihinga mana twara kubonye Urimana mana wabayimana Urimana mana wabayimana mana we Urimana Imana Amen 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 Noneho ngiye kumbira ivuga ngo igise cyane Igise cyakangahe Ababyeyi mutwite murabizi mugiye kubya Ariko umuntu utaratwita inda y'isezerano ngo akubitirwe mu isibo bamwita mutera mwaku kandi ari uko amasezerano atarasoho Nababwiye ko nasengeye boda boda imyaka 6 Ndasenga ntangira mu wambere sengera boda boda Imana igiye kuzimikora gashya Ifata ikizamini cya leta ngiye kugikora imbere bafungira mu kinyarwanda inyuma bandika mwibe bari karase yacu badukora imibare mu gihugu hose bakoze ikinyarwanda baturaza muri karase yari ikibogo ruzanye kubaza diregiteri abandi bose barataha karase ya biryo wizirita twebwe tugumamo twibaza impamvu twabakuraje ngo mwakoze imibare abandi ni ikinyarwanda mutaka mwakopeza igihugu cyose mwakukaba ni ndabwo mana ukubera icyo bikoze imana irati igiceke kayumvira kwari kuryama hese bahise bakureba matera bazana amashuka bazana icyo amaringiti boda boda bahera kuri biryo wiziritse barazinkubita nkajya agenda numva biri kunepa amen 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 imana rero nawe izagutabara ihereye mu isibo nako ndahita ngashyiraho niho hahandi n'ubundi ariko no turahera ku gise cyanyu ndabari ku mudamu arafasha Inawe arafasha noneho ubundi afashe duhima Ko ubundi satani yaramunyaza ariko Tuzamura Yesu ibiganza Igise cyanyuma yewe igise cyanyuma Igise cyanyuma mubyeyi kirababaza Aho mubyeyi ahera agira ngo abyare Igise cyanyuma yewe igise cyanyuma Kugise cyanyuma bakumanikira inzandiko Kugise cyanyuma niho baguhimba amazina Kugise cyanyuma cyangwa riratezwa Kugise cyanyuma nawe mera kusenga Ariko Yesu yaje barabihindura bagahindura imvugo bati natwe tubonye imana Igise cyanyuma yewe igise cyanyuma Igise cyanyuma mubyeyi kirababaza aho
babyare igise cyanyuma yewe igise cyanyuma zamura data ibiganza imana izabikora bazajya bavuga ngo tubonye imana hari amazina bari barakwite ariko imana izayasiba ariko abona kwize anayamasi igihe kinini atagira umwana agira urugamba ruturutse kuri mukeba ngo ni ingumba yaje guca umuryango nacibwe mu muryango kugisa cyanyuma bihera mu batambyi ngo ni umusinzi nacibwe mu rusengero atakira imana imuha umwana imuhuza amarira bati natwe tubonye imana igise cyanyuma yewe igise cyanyuma igise cyanyuma mubyeyi kirababaza aho mubyeyi yahera agira babyare igise cyanyuma yewe igise cyanyuma banyamasengesho igise cyanyuma yewe igise cyanyuma igise cyanyuma mubyeyi kirababaza aho mubyeyi yahera agira babyare igise cyanyuma yewe igise cyanyuma kubise isahiya ariyo yose burya ryasohozwa nubo numuntu senga ni mubihe bibi uzavuge mace ya wigendere udakinisha ifu y'urusenda utazi icyerekezo cy'umuyaga igise cyanyuma yewe igise cyanyuma igise cyanyuma mubyeyi kirababaza aho mubyeyi ahera agira amabyare igise cyanyuma yewe igise cyanyuma erega imana izagusubiza igise cyanyuma yewe amasengesho masengera yazi igise cyanyuma mubyeyi kirababaza aho mubyeyi yahera agira amabyare igise cyanyuma yewe igise cyanyuma zamura ibiganza ugumisha hari amasezerano dufite waduhaye amasezerano mana we uzayasohoze bose bakiriho babona ibihembo uremba bagukoreye bakavuze kuzanabara mana barabitwenga none urabikoze acira icyubahiro cyawe nzagushima kuri mana nyamana waduhaye amasezerano mana we uzayasohoze kiriwe babona ibihembo uremba yakubwiye urubyaro erega barabitwenga ikubwiye amazu meza babona bitakubera ikubwiye akazi keza babona bitashoboka none yarabigukoreye yiri cyubahiro waduhaye amasezerano mana baguka uzayasohoze bose bakiriho babona ibihembo amasezerano ntayagira igise iyo yaguhaye isezerano hari ubwo rikubabaza ariko rizasohora senga imana yawe waduhaye amasezerano mana ayiwe yasohoze bose bakiriho abo ni ibihembo uremba ababyeyi bakubaha abagabo bakubaha abo ni ibihembo uremba ni ibihembo uremba bagukoreye banyamasengesho babirimo neza bakomeze gusenga babo ni ibihembo uremba bagukoreye haleluya ibiri imana yavuze izabisho dupepera Yesu wo mu ijuru munda
babira binyuwizi tumukanda Oh wakamera gasenga Binyuwizi tumukanda akanya kugera muri Egiputa ubuzima bumaze guhinduka mukapatifara tundutira umugabo wanjye turyamane Yosefu ahura n'ihurizo atiku ande umwe nishema kuryamana n'umugore w'umwami kurundi ruhande sinaba bazimana reka niziri kumukanda munda Iyo wiziritse umukanda munda Iyo wiziritse umukanda munda Imana njya mabwira Iyo wiziritse umukanda munda Oh kamera gasenga Iyo wiziritse umukanda munda Akajya mu butayu Iyo wiziritse umukanda munda Akayina amaho Imana njya mabwira Iyo wiziritse umukanda munda Mesake na bedenego barabafunga bazirimana bage sikami babaha byose umugore mwizi byo kurya byose babashira imbere ati nitwa tukishe imana muzani ibishimbo kandi turababagabonya bagabo ibiryo by'ibwami bitumaze haba hanzi banze kwiziri kumukanda munda ibiryo by'ibwami bitumaze haba nyemano banze kwiziri kumukanda munda ibiryo by'ibwami bitumaze haba vuga butumwa banze kwiziri kumukanda munda umugabo nyamugabo Umugabo nyamugabo urugamba ruguma Oh urugamba usenge imana ngwiye umugore atabyaye ntabwa muharika arakomeza gasenga urugamba ruguma Umugabo nyamugabo natinya urugamba Umugabo nyamugabo urugamba ruguma Umugore usenge imana yananiramwe n'umugabo ntajya mu nzaratsi arakomeza gasenga rugumaho mugabo nyamugabo natinya urugamba umugabo nyamugabo urugamba rugumaho umukobwa usenze imana natanga amafaranga ngo aragura urukundo arakomeza gasenga urugamba rugumaho mugabo nyamugabo natinya urugamba umugabo nyamugabo urugamba rugumaho Kurugamba uzarutsinda